Twebwe n'izi za pamba n'ibi bishashi byose biratubangamiye kubera kuza kubimena aho babonye. Ni abaturage bafite imirima mu gice cy'ahazwi nka Gahama mu murenge wa Busogo, akagari ka Sahara ho mu karere ka Musanze, bagaragaza ko babangamiwe n'abantu bitwikira ijoro bakamena imyanda ivanze n'amashashi mu muyoboro utembana amazi, bityo yaba menshi ayo masashi agasandarira mu mirima yabo, bityo bahinga ntibabone umusaruro bitewe n'ayo mashashi. Amashashi n'ibi bya pamba ni aba bakire b'ino ruguru baraparikaga mu ntuza mu mifuka, babona bwije bagashiraho abakozi bakaza bakabimena mu muzi. Koko se? Niko bijega bigenda. Ese ubona bitabangamira umuhinzi wahinze ku ishashura, ubona wakeza? Twebwe n'izi za pamba n'ibi bishashi byose biratubangamiye kubera kuza kubimena aho babonye. Kuko hari abagira amashashi bakayakura mu mago gabo, babona nyine amazi garagize garatembye bakamenamo imyanda yose, ubwo uruhuri rikaza. Ubwo abahinga hano bikaba ari ibibazo. Kandi ngo ntiyeza harimo ishashi. Oya, ntibibaho. Guteze tubwire nk'uburyo ishashi ituma umuntu adaheza. Ishashi iragenda ikamatira gutya imyaka ikaba muri ya shashi ntizamuke. Kunyanyagira gutyo ni kwa kundi abaturage bagenda bagafata, yamara kurunda bya bifumbire by'ibyanda, yabona atarabijana mu murima we akaza akabiroha muri ragoro imanura amazi. Ariko ngira ngo uri umuhinzi, ishashi wayihingiyeho ni gute wahomba, ni gute utakeza? Bitubwireho neza. Ishashi ituma imyaka itazamuka, kuko wibeshe ukayihingiraho handi ya mbuto wateye ntabwo ishobora gushora imizi ngo ije hasi kubera yashashi, ubwo ikica ya mbuto wateye. Buriya ni ahantu haba hafite baba wenda baba bakorera bakabimenamo. Icyifuzo ni kimwe kuri aba bahinzi ngo nuko hafatwa ingamba zihamye kugira ngo abo bantu bakwirakwiza amashashi mu mirima yabo bafatirwe ingamba. Icyo twasaba ni uko ubuyobozi bwasubira hafi, cyagiye turi mu nteko y'abaturage, bukaremesha abaturage inama, bakababwira uko umuntu bazongera kubona ari kunaga imyanda mu ntuza muri miyoboro iyobora amazi, uko bagomba kumuhana. Abaturage byarushaho kuba biza bakumva uko bagomba guhanwa, ntibongere kumena imyanda muri iyi ragoro imanura amazi. Cyane cyane abatwara sibo ba midugudu babonye abo bantu ni ukubabuza. Bituma umuhinzi adahinga ngo yeze, ariko ntabwo wagera nk'ahantu ugasanga bamenye icyo gifuka, nawe uri umugenzi ngo wishime, kuko ni ukubikumira hakiri kare. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'akarere ka Musanze, Nsengimana Claudie, umuyobozi w'aka karere, warasaba abaturage gufatanya n'ubuyobozi maze bagatungira agatoki abo bantu bakora ayo makosa, bityo bakabihanirwa. Ariko turanabasaba kugira ngo muzakomeze kujya muhacunga, kugira ngo iriya myanda irimo ndetse n'amashashi muyakumirire hano ku musozi mbere y'uko agera iriya, kugira ngo noneho amazi ajye agenda neza, bityo tube twizeye kuzabona kuyakoresha neza kandi twizeye no kuzabona umusaruro urushije. Kugeza ubu mu rwego rwo guhangana n'iyi myanda ivanze n'amashashi ikunze gusandarira mu mirima y'abaturage, ubuyobozi bw'aka karere igihe bishobotse butegura umuganda wo gukusanya iyi myanda, ari nako hatangwa ubutumwa bwo kuburira abaturage bakora ibi bikorwa bibi byo gukwirakwiza amashashi mu mirima y'abaturage ko bagomba kubireka. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.